natanga kubigendanye naho igihugu cyacu kiri mu kwerekera cyane cyane kubigendanye na genocide yabaye mu Rwanda yakorewe abatutsi nuko mbona hari icyizere gikomeye cyane abanyarwanda bakaba bagomba kugira icyizere dushingiye kuri politique iriho mu gihugu cyacu politique yo kubanisha abanyarwanda bose politique yo kuzamura ndetse nanone ubukungu bw'abanyarwanda mbona hari icyizere cyo kubaho icyo nagiraho inama abanyamahanga nuko bakwiriye kuza bakatwigiraho twashoboye guhagarika genocide kandi dushobora ubwacu nk'abanyarwanda kwiyubaka uyu munsi wa none tukaba dufite icyerekezo cyiza dukurikije imibare tugenda tubona hirya no hino mu gihugu y'uburyo abanyarwanda bagenda babana bakaba bagaruka mu muco wa kinyarwanda wo kubana neza.